uyu ni umutwe w'inyeshyamba cyangwa se witwara gisirikare uba muri Palestina wa Hamas ubwo ruteye Israel. Ni igitero cyari gikomeye cyane cyubikiriye igihugu cya Israel kikata cica mu masegonda cyangwa se icyarimwe abantu bajya muri 250 bahasiga ubuzima. Abo ngabo bari urubyiruko. Iyi ni intambara yarose hagati ya Israel Palestine barwana n'umutwe wa Hamas muri rusange. Uyu mutwe bamaranye igihe badacuwaka cyangwa se hadacuwambaye hagati yawo na Israel. N'umutwe wa leta ya Kisilamu yitwara nk'abantu baje kugarura amahoro muri Israel, bashaka kwigarura Israel ndetse bakayisiba ikata y'isi. Ariko Israel uko bigenda biba kose irabigaranzura, bagenda ku ijambo rimwe ngo bavuzweho n'Imana. Naho ujye usenga ugira uti Mana ya Abrahamu, Saduraka, Meshaki ndetse na Yakobo. Ujya mu abantu benshi batangiza iryo sengesho mu buzima bwabo bwa buri munsi. Uzi inkomoko yabyo? Ese ntabwo byaba ari intandaro y'ubuzima cyangwa se y'intambara z'urudaca ziba muri Israel na Palestina? Reka nse nkubacira mu mayange nibura gatoya umenye inkomoko y'intambara nawe uyirwana utayizi. Nkuko umusiramu wese ahari yumviye intambara nawe yifuza kuyirwana, yaba ari mu Rwanda cyangwa mu mahanga yari yose. Iyi intambara ihuza abakristo n'abayisilamu. Mu magambo make ubyumve vuba, aba ni abasilamu n'abakristo. Ni intambara y'udaca n'abana babiri bavuga ku mubyeyi mwuko nakomeje kubibabwira. Ni kucyo usenga uvuga Mana ya Abrahamu, sogokuruza w'abizera. Nguko nugukarabye ko ubwonko kumva umuntu arahagaze arasengera Israel cyangwa isabira imigisha ku Mana. Reka duse nk'abareba niki gituma Israel ndetse na Palestina cyangwa se n'iyi mitwe ya Hamas aba nabavukanye by'imbere, kuko papa wabo n'umwe, papa wa Israel na papa wa Palestina bose ni umubyeyi umwe bavukaho w'umugabo. Reka nze kubabwira nibura inkomoko y'umujinya w'umurandura nzuzi w'ibi bihugu byombi bitarebana cyangwa se birebana y'ingwe kandi ari abavukanye, abavandimwe. Nge ni Paul Nyawe. Kora subscribe niba wifuza kubana nanjye, niba unanshyigikiye. Kandi iki gihugu cya Israel nkuko mubizi cyangwa se mubyumva mu bitabo ababyize cyabonye ubwigenge mu mwaka wa 1948. Nibwo bishimiye ubwigenge bwo kwitwa igihugu nka Israel, bahawe ubuturo n'igihugu cya Palestina ubwo bari bavuye mu nzira cyangwa se ubwo bari bavuye mu buhungiro. Nyuma yo gutahuka bavuye mu ntambara ya kabiri y'isi, Hitler amaje kwivugana abayahudi barenga 6,000,000 barishwe. Abarabu birara mu bayahudi barabica, nuko miliyoni zisaga 6 zirahatikirira barapfa. Nyuma yaho uni iza kureba, nyuma y'ibyo bibaye iravuga iti reka tubaho ubuturo mu gihugu cya Palestina. Nabo barabemerera kuko babonaga ari umuryango utazigera wiyubaka na gato, kuko bari bashize ugeranyije bari bahungutse bajya ku 750 byonyine. Bari abantu bake cyane, bishoboka ko byari ngombwa ko bataba mu bwoko bukomeye, ariko ngo baza kwiyubaka bava mu bwoko bukomeye batangira kugenda batinywa n'ibihugu bya Abarabu. Bavuga ati aba bantu batangiye kutubana ishyanga rikomeye. Urwango rutangira gutyo. Reka dukomeze. Aba bahawe ikaze bahabwa agace gatoya na uni, baravuga ati aba nabo nahabo ni wabo mubaha agace gatoya. Reka mbereke cyangwa se mbaganirire ahagiye havura urwango. Nyuma y'ibitabo byinshi nabashe kunyuzamo amaso nsoma zesengura, reka mbabwire mbifatanye na Bibiliya, igitabo cyanditswe mu myaka ibihumbi n'ibihumbi ishize, maze mbereke inkomoko y'urwango rw'urudaca ibihugu byombi bidacana uwaka ihora mu mitima yabo no mu mitwe yabo. Kugira ngo muze kubyumva neza nifashishije ibitabo harimo Bibiliya n'ibindi bitabo by'abasesenguzi byinshi bitandukanye bivuga ku mubano wa Palestina Israel. Reka nsubire inyuma cyane kugira ngo mbashe kubyumva. Kubakomeje kumenya iyobokamana baraza kumfasha barabyumva neza kurushaho. Nawe ni utajya usoma ibitabo by'iyobokamana uze kuntega amatwi. Nazanye icyo bita incamake y'inkuru za Israel na Palestina, ni kubera iki intambara y'udaca ikomeje guca ibintu. Israel na Palestina, iyi ntambara kuki ikomeje kubaho mu myaka 400 yatambutse cyangwa se ishize. Mumbabarire gatoya, reka nsubire gatoya inyuma mu myaka 4,000 ishize. Ndagira ngo nganire ku mugabo bita Abrahamu, ari wese ubyara aba bana bombi Palestina na Israel. Papa witwaga Tera, yari umugabo ukomeye cyane, yari umukire n'umuherwe muri icyo gihugu. Niwe wabasha kubaza ibigirwamana, yagurishaga, yarazwi ku rwego rwose rubaho. Nuko igihe kimwe Imana iza gusanga Abrahamu, iramubwira mwana wanjye Abrahamu, va mu rugo kwa Sotera. Iyi nkuru abayobokamana bose barabizi, maze ujyaho nzakwereka. Niko yavuye iwabo mu rugo kwa se umubyara yerekeza aho atazi, avangoza ajya Imana izamwereka. Abrahamu aza kuhabwa ubuturo. Izo nkuru reka twe kuzitindamo, twikomereze ku cyatuzanye uyu munsi.
Aburahamu agera ahantu abura ubuturo, aza gushakana n'umudamu bitaga Sara. Bamarana imyaka y'ubukure yose y'ababyeyi nta mwana baribaruka. Igihe kiragera, Sara aza gucura, ageze igihe cy'uko nta rubyaro yari afite. Maze Sara abonye arengeje imyaka 40, abahanga banditse ko yarageze mu myaka 50 n'ingahe irengaho, yaracuze kera, kuko bazi ko mu buryo busanzwe umuntu acura ku myaka 45. Nuko Sara amaze kubona ko Aburahamu ari ubwoko bukomeye kandi nawe uzamukomokaho azagira, nkuko mubiza abagore bagira amarangamutima ya bugufi, ababwiye umugabo we Aburahamu ati, ndakwinginze mugabo wanjye, ntubigire nabi, gira gutya ushaka kuntu naguha umujakazi uturuka mu Misiri hepfo ahangaha, umutera inda, maze tubyara umwana, nibura avukire ku biro byanjye, azagabwe cyangwa se azahabwa 8 w'ibyanjye. Nuko Aburahamu arabyumva kandi arabyemera, kuko umugore yarabikunze, nawe yifuza kureba umwana cyangwa se kugira urukiriro umukomokaho, kugira abazamukomokaho. Aza kubyarana n'umujakazi Hagayi. Uyu Hagayi babyarana umwana bamwita Ismael. Ismael uyu nguyu yabaye umwana w'igitangaza cyane. Ku myaka 10 yari umwana wari uzi ubwenge cyane, wavukiye mu rugo rukize rukungahaye. Ariko nk'uko mubizi cyangwa se mu kwihenura cyane, Hagayi yarakoze icyo Sara yananiwe kubyarira Aburahamu. Hagayi atangira kwihenura kuri Sara, amwihemuraho, amuziza ko atigeze abyara, wamwereka ko ari umugore w'inkundwakazi. Nyamara byose byavuye mu biganza byande, murabyibuka ko ari Sara wabivuze. Nuko Sara arihangana, umwana agize imyaka 14 akuze, ruba yaramaze ku musore w'umungimbi. Nuko bya bindi Imana yavuze kuri Sara ko azabyara kandi azaba nyina w'amahanga, yagize atya, abyara umwana cyangwa se asama inda y'umwana, aza kubyara umwana amwita Isaka. Ngaho byinjiriye mu muryango Isaka, Hagayi, Ismael. Abangaba ku myaka 5 cyangwa se 5 yaho ntago byigeze bigwa neza uyu mubyeyi bitaga Sara, ubwo Ismael ndetse na Hagayi bari mu rugo rumwe, ariko ba nyina bose ntago babyumvaga kimwe. Urabizi nk'abagore nka Sara, nk'umugore mukuru amaje kubana, amaje kubyara, guturana n'umujakazi byaramugoye, kandi bose ari abagore umwe mu rugo rumwe. Umunsi umwe nk'uko nasomye muri Bibiliya, reka duse nk'abarebera hamwe ni gute Hagari yapfuye mu rugo rwa Aburahamu ndetse n'umuhungu we Ismael. Bo hari mu gihe kimwe batumiye mu birori, igihe umuhungu wabo yaramaje gucuka, Sara yaramaje kubyara, ari we Isaka. Amaze gucuka yatumiye inshuti n'abavandimwe, ngo nuko baza guca kuri Sara, umuhungu wa Hagari, aca kuri Sara ndeze aramunegura, aramuseka. Nyuma yo kumuseka n'uburakari bwinshi, nuko Sara ahita abwira Aburahamu ati, nyegera nkubwire, gira bwangu usende uyu muja n'umuhungu we bave muri uru rugo. Nuko ngo ibyo bishengura umutima wa Aburahamu, yumva kwirukana imfura ye ya mbere yarabyaye ku mujakazi bitaga Hagari. Akitangiye kubyibaza no kubabara cyane, ngo Imana yasisanga uyu mugabo Aburahamu, sekuruza w'abizera, nimuvuga mujye mubyumva cyane. Ngo nuko iramubwira ngo we kubabara kubw'umuhungu wawe, senda umuhungu wawe ndetse n'umujakazi bagende, ndakubwira igikurikiraho nyuma. Nuko Imana yesi itegeka vuba na bwangu Aburahamu kumvira icyo umugore we Sara amubwiye. Yaramubwiye ati, we kwigira umujinya cyangwa se uburakari bw'uwo muhungu wawe, kora ibyo Sara akubwiye byose. Arongera aramubwira, nkuko nabigusezeranyije Aburahamu we, muri Isaka niho urubyaro rwawe nagusezeranyije ruzaturuka. Gira bwangu rero usende Hagayi ndetse n'umuhungu wawe Ismael bagende. Nuko abigenza uko Imana ibimubwiye, arabirukana abahimamba izabageza kure cyane. Imana yaranamubwiye ati, kandi uyu muhungu wawe Ismael nawe nzamuhindura ubwoko bukomeye, kuko uyu nawe ari urubyaro rwawe. Imana yahise imusezeranya byinshi byiza, haba kuri we ndetse n'umuhungu we. Aburahamu abigenza utyo, maze ahambirira amazi impambo umuhungu we Ismael n'umugore we Hagayi inshorekeye. Nuko arayihambirira, bava mu rugo kwa Aburahamu baragenda. Ni inkuru ndende y'uyu mugabo cyangwa se y'uyu Hagayi igihe yirukanwaga, ariko reka se kuvugaho gatoya cyane. Ngo bari mu nzira bagenda, ya mpamba cyangwa se imvumba yari yamuhaye y'amazi n'ibyo kurya byaje gushira. Uyu ndavuga Ismael ndetse na Hagayi, ngo bageze mu butayu, nuko umugore abona umwana wagiye kumupfana. Ngo nuko asa nk'ujya hitaruye cyane, amurambika hasi ngo munsi y'igiti, ajya gutakambira Imana, ahibwira ati,
Mana kuko tugiye gupfira ahangaha tuvuye mu rugo rw'isezerano kwa Abrahamu, maze Imana igira itya. Yaravuze ati, mbese Hagari we, niki gitumye uvuza induru, niki gitumye urira? Haguruka aho ngaho wicaye, ugende usanga umuhungu wawe umubyutse, maze uyu mwana wawe nkubwire icyo nzamugira. Iramubwira ati, uyu mwana wawe nzamugira ubwoko bukomeye, nzamukomeza niko kuko azakomera. Nuko Hagari yongera kumva icyizere cy'ubuzima, barahaguruka baragenda. Ntuze kurambirwa, ntunarambirwe rwose, ndagira ngo nkubwire utaburi mu kigare, umenye neza inkomoko y'urwango rw'Abayisiraheli ndetse na Pakistani, kuki bahora barwanye n'Abarabu umunsi ku wundi. Ndakwibutsa byonyine gukora subscribe, niyo nkunga nkwatse nanjye nkaguha amakuru umunsi ku wundi. Njye ni Paul nyawe, reka nkomeze. Ngo mukanya nka ko guhumbya Imana imukora ku maso gatoya, ngo Hagari yarebye ku ruhande abona amazi, nuko ngo banywa amazi, barangije bashyira no mu mvumba yabo bakomeza urugendo gutyo. Ariko ahawe n'isezerano ry'Imana ko umuhungu we azamugira ubwoko bukomeye. Abo bakaba ari babandi twavuze bita Palestina, kuko uyu Ismael niwe se w'Abarabu, niwe se ukuza w'Abarabu bose uzi. Aba ni Abarashi Imana yabahaye kurasa, kandi koko bararasa. Nubwo Israel Imana yabahaye ubudahangarwa, ikabagira igihugu gikomeye cyane, kandi koko kirakomeye. Muzabyumva cyane Abayisilamu bavuga ngo Ismael niwe mwana w'imfura kwa Abrahamu. Iyi ni imwe mu ntandaro y'urwango ruri hagati y'Umusilamu n'Umukristo. Uzabyumva amatwi yabo kenshi cyane. Nimvuga Palestina ntimugire ngo nayanjye, ahubwo uwo mwana yakuriye mu ubwo butayu, ngo aragenda ahinduka ubwoko bukomeye, ngo ahinduka umurashi wa wundi, cyangwa se abo twakwita Abarabu. Aba Barabu bose baturuka kuri nde? Kuri Hagari cyangwa se Ismael. Hagari ni umubyeyi wa Ismael, nuko sekuruza wabo akaba nde? Akaba se wabo akaba Abrahamu. Nuko umuhungu yatuye mu butayu ahinduka umurashi ukomeye cyane. Kuva ubu ngubu tuvugana uvuze Abarabu, gihe tumva Abanyintambara, Abarashi, ni isezerano Imana yabahaye. Twakwibaza hagati ahangaha ngo ni kubera iki Imana yahaye umuntu isezerano ry'ubushotoranyi cyangwa se ryo guhabwa uburashi bugeze ahangaha. Reka tuze nk'abaca mu rubyaro rw'uyu mugabo, twikomereze mu nkuru irambuye. Uyu Ismael yaje kubyara. Ismael yaje guhinduka ubwoko bukomeye nk'uko Imana yamusezeranyije, aza kugira abana bagera kuri 12, maze agira ubwoko bukomeye. Bavuga ko uyu mugabo Ismael, musomamo icyo gitabo bita Bibiliya ni Intangiriro, uraza gusangamo iyi nkuru yose yuzuye. Ivuga ko Ismael yamaze imyaka 157, maze aza kurwa mu mwuka arapfa. Inaho wa mwana wundi rero twakwita ko ari umwana wa kabiri, ariko akaba ari umwana w'umugore mukuru. Inyuma yaho Isaka yamaze imyaka 40 yaravutse, aza kurongora umukobwa witwaga Rebeka. Ariko hagati aho ngaho Isaka nawe ntago yigeze kugubwa neza, ahubwo umugore yashatse Rebeka nawe yigeze kubaho gato y'ingumba. Maze Isaka yinginga Imana, Imana yumva kunginga kwe, nuko baza kubyarana abana bakurikira. Nkivuga nihuse cyane, nuko Rebeka asaminda aza kubyara abana 2. Nuko Uwiteka abwira Rebeka ati, mu nda yawe harimo abana 2, ariko bana ni amahanga 2. Nawe ntago ubwo buzima bwari bumeze neza icyo gihe. Imana yagiye ikora uko ishoboye, ikagenda ikemura ibibazo byabo, ariko ikakemura ikibazo mu kindi. Nuko mu nda ya Rebeka ngirimo amahanga 2, nibwo baje kubyara Yakobo na Esawu. Imana yaramubwiye ngo abo bana babuzabyara bombi bazaba ari amahanga 2 cyangwa se amoko 2. Ubwoko bumwe buzarusha ubundi amaboko, nzabukomeza. Umukuru azaba umugaragu w'umuto. Aya niyo masezerano Imana isibwira umugore Rebeka, ati umukuru azaba umugaragu w'umutoya. Ni nako byaje kugenda, babyaye impanga abana 2, Yakobo na Esawu. Ngo nuko Yakobo ari nawe mutoya, ngo yavutse afasha agatsitsino ka mukuru Esawu. Izi nkuru murazizi cyane, nago nzitindamo. Ndashaka kubabwira amavu n'amavuko y'urwango rw'aba bana 2. Uyu umwana ukomoka kuri Sara, n'undi mwana ukomoka kuri Hagari umuja, undi ni umugore w'isezerano. Se wabo ni Abrahamu, umugabo umwe. Baje kuvamo amoko 2 akomeye, Israel na Palestina. Na bugingo ubu ngubu barebana y'ingwe. Ntekereza gutegura ino nkuru, nifuje kuzenguruka muri ibi bitabo by'iyobokamana, kuko niho wazingiye cyangwa se iryo zingiro ry'ibi byose birimo biraba uyu munsi wa none muri 2023. Intambara y'urudaca yahereye kera ibaho, ariko kugeza ubu
kugeza ahangaha wumvishe inkomoko y'aba bana babiri. Reka bivuge mu buryo buvunaguye. Aburahamu yashakanye na Sara ryo aza kumara igihe atabyara. Sara aza kumara igihe atabyara agira imyaka 45 arayirenza ajya 50. Nuko Sara aza kubwira Aburahamu ati egera uyu mujakazi Hagayi umutera inda babyarane. Baza no kubyarana umwana koko bamwita Ismael. Nyuma y'igihe kirekire imyaka 14 yarishize, nuko Sara nawe kuko Imana yamusezeranyije ngo yaje kubyara umwana, abyo umwana amwita Isaka, bisobanura ngo useka. Aya mazina yose ni amagenurano. Bamaze kubyara uwo mwana, nuko haza kuba kwishengura cyangwa se kwihenura kuri Hagayi. Sara afata umwanzuro wo kubirukana mu rugo. Nakomeje kubabwira mu ncamake ariko nyuzamo mu iyobokamana, mu bitabo by'iyobokamana icyo byagiye bivugaho. Nuko arasendwa aragenda. Aba bana babiri rero ibo bita Ismael ni ukomokaho Abarabu, naho uyu bita Isaka niwe waje kubyara Yakobo, niwe waje kubyara na Esau. Uyu Yakobo mu masengesho abantu bose basenga bumva ngo Mana ya Isaka, Aburahamu na Yakobo. Ngaya amwe mu magambo cyangwa se amwe mu nyandiko cyangwa se bimwe mu bintu by'intandaro y'imirwano y'urudaca hagati y'aba Barabu n'aba bantu bita Abayisiraheli. Iyi niyo ntandaro y'intambara y'urudaca y'imaturuka mu Bayisiraheli ndetse n'Abarabu. Palestina havuyemo imitwe ikomeye cyane bugingo ubu ngubu, umutwe bita Hamas na Israel. Uyu munsi turasenga ukumva buri munsi turavuga ngo Mana ya Abrahamu, Isaka na Yakobo. Ngiyi cyangwa se ngaya amwe mu magambo Bibiliya yanditse yavuze ko uyu Hagayi nubwo yabyaye umwana ariko uzakomeza ivuga izakomeza Isaka kuko bisezeranyije Abrahamu. Isaka yakomotsweho na Yakobo. Yakobo uyu nguyu nawe ni umwe mu basekuruza tuvuga dusenga buri munsi umunsi ku wundi. Niyo mpamvu abantu benshi bavuga ngo turasengera Israel. Aba ni abantu bavuga cyangwa se babaye abayobokamana cyangwa se abiyobokamana. Ugisoma izi nkuru neza z'iki gitabo Bibiliya itusobanukirwa impamvu ugomba kuba nawe uri nyuma ya Israel. Abenshi bari nyuma ya Israel ariko ntabwo bazi impamvu bari nyuma ya Israel. Ariko Israel ni igihugu cy'isezerano, uko wabyita kose igihugu cy'isezerano cyahawe umugisha n'Imana. Aba nabo babigenderaho na bugingo ubu bavuga ko ari ubwoko bw'Imana, kandi niko biri bivuga. Natwe iyo tugiye kugeranya turavuga ngo ntabwo tukiri abana ba data batubyara, ahubwo turi abana ba Israel. Aba bose iyobokamana ni kurya rivuga ukumva baravuze ngo turi ubwoko bwa Israel. Nge nitwa Paul Nyawe. Iyi ni imwe mu ntandaro cyangwa se dusomye mu byanditswe byagiye bituma aya makimbirane abaho hagati ya Israel na Palestina cyangwa se muri aba Barabu. Abana babiri bavuga ku mubyeyi umwe ariwe Abrahamu, naho ba nyina akabatandukanye. Umwe ni umuja, undi ni umugore w'isezerano Sara. Baje kubyara abana babiri bavuyemo amahanga abiri ashamiranye na bugingo ubu ngubu intambara birimo irarota na n'umucano waka n'undi. Yes bana, nanjye nitwa Paul Nyawe. Iyi ni Byosabona TV. Kora subscribe niba wumva mbishoboye. Ndagira ngo bifurize kuza kurikira iki gice cya kabiri cy'iyi nkuru cya Israel. Mbabwira ngo mbateguriye kwibaza ngo ni gute Israel nk'igihugu cy'igihangange ku isi mu butasi cyaje gucibwa muri humye n'uyu mutwe w'abagabo ba Hamas ngahitana cyangwa se ikica abagera kuri 700 bamaje kubarurwa bagera mu 1000 mu gihugu cya Israel. Israel nayo itangiza intambara. Aka kanya tuvugana bari mu ntambara ikomeye y'urudaca. Nubara nanjye ndaza kubwira iyo operation ko yagenze kugira ngo Israel ibashe gukorwa mu jisho n'abana b'Abarabu ba Palestina. Isesenguranywe ubuhanga. Nitwa Paul Nyawe. Kora subscribe kandi sharing iyi nkuru ku bandi bantu. Niba wifuza kumenya inkuru zikurikiraho mari kugira ngo nguhe iyi nkuru, kandi kora subscribe ukande kunzogera maze ukonza gukora indi nkuru ikugeraho byihuse. Bana nanjye mu gice cya kabiri cy'iyi nkuru mudabategurira hano kuri Byosabona TV. Nitwa Paul Nyawe. Nkorera subscribe ni inkuru ikomeye maze duhure mu kanya kugira iby'iyi nkuru neza. Ciao nakagaruka.